Yes, twongeye kubasohoza abakunzi ba Home Rwanda Band Sale channel itugezaho ibijyanye no kugurisha imitungo itimukanwa. Aha tuba tuvuga amazu, bibanza, amapartema, ubutaka bitandukanye mu mujyi wa Kigali ndetse no hanze y'umujyi. Twongeye kubaha ikazire kuri channel yacu itugezaho ibintu bishyashya kandi bigezweho. Aka kanya rero tugiye kubatembereza aho bita Kabeza mu mujyi wa Kigali. Kabeza uvuye mu Giporoso biterwa na wanyura, ashobora kunyura mu Busanza, ashobora kunyura Kicukiro. Turi muri Kabeza, so tubahaye ikazi rero, twizera ko umeze neza ndetse n'abatameze neza mwihangane. Nk'uko rero mwabirebye, mwarebye neighborhood y'aha hantu twahaberetse, ukuntu inyubako zihari hafi aho zimeze, tukaba twinjiye rero tugiye kubereka inzu yacu uko imeze. Aha mureba ni muri parking. Iyi parking ishobora kwakira imodoka zigera muri eshatu kandi ziparitse neza zisanzuye. Tukaba dufite na jardin ntoya ari imbere muri kuyibona, nziza cyane. Hanyuma rero tugiye gutembera inzu turebe. Iyi nzu iri kuri miliyoni ijana ariko ziganirwaho cyangwa se negotiable. Tukaba tugiye kuyitembera tukareba ubwiza bwayo. Ese inzu imeze ite? Yubakishije iki? Yubatse gute? Design zimeze gute? Guys, karibu, ndagushishikariza kureba iyi video mpaka irangiye. Urasobanukirwa buri kantu kuri iyi nzu, buri kantu kuri iyi nzu uragasobanukirwa. Iyi nzu rero nk'uko muyireba, amapave murabona ko ni ya mapave akoreshejwe imashini, ntago ari amwe bakoresha intoki. Oya, ni amapave akoreshwa imashini, ni amapave meza cyane. Hanyuma tukaba tugiye kwinjira muri iyi nzu. Iyi nzu ikaba yubakishijwe amatafari ahiye cyangwa se ayo twita mu Kinyarwanda mpunyu, amatafari ya mpunyu. Murabona izi dekorasiyo, izi dekorasiyo ushobora kuhashyiramo ifoto runaka, y'amafoto aba ari mu mabari ko hano hanze. Yego, bitewe n'uko ubishaka ushobora kuharikira kuriya, nabwo haba hafite design. Hanyuma rero tugiye gutembera muri iyi saro. Iyi saro ikaba ifite metero enye kuri eshanu. Murumva ko ni saro nini cyane yisanzuye, ku buryo ari ya saro ushyiramo saro y'intebe, hagasigara umwanya ushoboka, ushobora no kugira abashyitsi mugatera n'izindi ntebe musanzwe mufite, kugira ngo mwaccessinga se cyangwa mugere ku cyo mushaka, yaba ari ibirori, yaba ari ibiki bitandukanye. Tukaba tugiye gukomeza gutembera murebe n'amakaro agize inzu. Tuba twagerageje kubereka buri kantu ku buryo buri kintu cyose ugisobanukirwa ku nzu, ukazaza ufite amakuru yuzuye. Aha ni saramanje deja, aha nawe hagomba kuba hari imitako ushobora gushyiramo amafoto ushaka. Ya, mugiye kwenjoyinga nabyo, hari ikintu byongera ku buzima bw'umuntu mugiye kujya ku meza, ntacyo biba bitwaye. Hanyuma uva muri saramanje ujya mu gikoni. Iki gikoni ni open kitchen. Yego, ni open kitchen, ariko kikaba ari igikoni cyiza cyane gifunguye rwose, ku buryo ureba utubati tukigize, ku buryo hejuru ntago ari harehare cyane, ku buryo ntago ari bya bikoni biba bihanitse ku buryo umuntu atagerayo. Oya, igikoni kiri medium, kiba gisetinze ku buryo ushobora kuhagera rwose bitakugoye. Gifite ububati bwiza rero hasi no hejuru, mwabibonye ku buryo ushyiramo ibintu kandi byose ufite. Iyo tuvuye mu gikoni rero duhita twikubita muri koridori. Iyi koridori rero nta handi tujyanye, tugiye kureba ibyumba byo muri iyi nzu bimeze bite, sibyo? Murareba, iyi ni koridori, ikaba ikozwe, purafu yayo ni rangete. Tugiye gutembera murebe iyi nzu akantu ku kandi. Hanyuma mbibutsa ko inzugi zikoze iyi nzu ni muvura. Yes, ni muvura. Urubaho rwa muvura turuziho gukomera ku rwego rwo hejuru, kandi nirwo rubaho rugereranywa na ribuyu mu buryo bwa durability, cyangwa yes, yaba ari mu bukomere cyangwa muri esthetic, cyangwa mu gusa neza, mu buryo bwo gutaka inzu decorative. Muvura ni urubaho rwiza cyane. Hanyuma hariya rero iyo tuvuye muri koridoro, mwabonye ko dutembereye mu cyumba cya master bedroom, ni kiriya tuvuyemo. Iyi ngiyi ikaba ari toilette yacyo.
iki cyumba mwakibonye gifite umwanya wisanzuye kikaba gifite naho batereka garderobe. Hanyuma turavayo rero tuza hehe, turavayo tuza kureba iyi toilette. Toilette akaba ari toilette rusange. Toilette rusange ni ya toilette ishobora gusangirwa n'iki cyumba. Yego, iki ni icyumba kimwe kigomba kuyaccessinga. Hanyuma tukagira n'ikindi cyumba, ngiki muri kukibona. Ibi byumba uko ari bibiri bya accessingira toilette, cyangwa abantu mwagize nk'abashyitsi babasuye, mwabizobonye za mbaho za muvura nababwiraga, bakaba bakoresha toilette. Iyo tuvuye hariya rero duhita tujya mu cyumba cya kane. Sibyo, twabanje muri master bedroom tureba ibindi byumba bibiri, ubwo biba bitatu, n'iki cya kane cy'abashyitsi. Yes. Ya, iki ni nka guest bedroom, ni icyumba cy'abashyitsi. Yego. Hanyuma na toilette, agomba kuba afite toilette, ntabwo agomba kujya gusangira toilette n'abo mu rugo cyangwa n'abandi bantu baje mu rugo. Niba mufite umushyitsi, agomba kugira toilette yiwe. Hanyuma iyo tuvuyeyo rero turaza tukanyura mu, ushobora kunyura mu gikoni, ushobora kunyura kuri wa muryango wundi, kuri bya byumba bibiri bisangira toilette imwe. Mbibutsa ko iyi nzu ifite imiryango ibiri mu gikari, aho ushobora kunyura mu gikari rwo kugera mu gikari unyuze mu miryango ibiri uwushaka. Hanyuma rero ahangaha naho tugeze mu gikari, tugiye kureba ukuntu hameze. Urabona aha ni mu gikari rwose, korotire zayo ni ruriba, iteye wormast imbe inyuma. Hanyuma iyi ni toilette y'umukozi, aka kakaba ari akazu k'umukozi, muri kubibona. Aha tukagira n'ubwanikiro. Ahangaha rero ushatse uhita utunguka ku irembo cyangwa biterwa. Hano haba hari inzu y'umukozi, tukagira igikoni, tukagira na toilette y'iki, na toilette y'umukozi. Hanyuma si ibyo gusa, turacyatembera turacyabereka ukuntu bimeze. Igikoni rero cyaho kirihariye, dore ngiki, kiri ukwacyo, kiri ku ruhande, ntabwo gifatanye na hariya. Tukagira na lavabo yo hanze, ahantu ushobora gufurira, ahantu ushobora kogereza ibyombo igihe uri hanze. Hanyuma aha ni mu ruhande rwayo. Iyo ukomeje utunguka ku irembo, murabona ko iyi nzu ifite igikari cyiza. Guys, mwakoze kudukurikira, turabakunda cyane. Amore, Imana abane nawe.